Ikinamico. Ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itorero indamutsa rya RBA ryabateguriye igice cya mbere cy'umukino witwa Urufito Rufitirano, wanditswe na Nitanga Jean Paul, unonosorwa n'itorero indamutsa. Igihe Imana yavugaga iti gututubikana ko mu maso hawe niho hazaguhesha umugati, kuvuga umurimo wari ubaye isoko y'amaramuko. Ba bukorikori bwanzikoraho rero bo bateye umugongo umurimo, barangamira ubufindo, uburiganya n'amanyanga ngo barafandafanda umuti w'ubutindi mu papirano. Nyamara se namwe ko mwagenze mukabona ibintu mukarura ibindi, nihe umuti w'ubutindi wabaye guhuguza iby'abandi biyuhi yakuye? Amavuta y'isabune kangahe mwabonye hano z'imisaya, ko njye nabonye bene ayo mageza ageze aba yagerageza mu magereza. Dukurikira umukino. Mugabo we niko none ho bugiye gucyo utaguhetsa aho namahoro cyangwa none uburwayi nta kibazo cyose kose huwe ni ukanguye no kumpata ibazo wakongiye ugasinzira ukandika shemva sinagusinzirana nuko kuno numwe kwigaragura mu buriri uremyoza urigaragura uriganiriza uko mbere nakangukiye hejuru nikanze ko hari umuntu wadute murimo kuvugana nkasanga ni wowe umukwivugisha umva wambujije amahwe mu neza neza ariko ngiye nakubujije amahwe cyangwa ubwo niwe wambujije amahwemo nakose uyu munsi gusa kuva rwose uyu mwaka utangiye wambujije amahwemo kugeza amakingo yego data twese kuki shiri ibyo uvuze ni ibiki icyo tumvise sinigiki ngo ntigusubiremo icyo nasobanukiwe ni uburyo ngwiye mu gihe nakubujije amahwemo ngo kuva uyu mwaka watangira none kandi nari nzi ko njye nawe nta kibazo rwose dufite mbese ariko kuki wirengagiza wa mukuri we niko ubwo wiyibagije ko ibibazo bimbuza gusinzira byose ari wowe nyirabayazana wabyo niko aka kanye wibagije kare we wankenesheje ariko ndarengana urabyirengagije n'ukuri ndarengana byatubayeho nange so ubushake bwanje ncicika ngaho niba atari ubushake bwawe nyine n'umurengo watumye uteza iriya nkongi y'umuriro wakonguye ibyacu n'iby'abandi twareke tugasigara iheru hese asoni shatse wareka kundakarira kuko nange sinari niyanze ubuse ninge wishimiye kuba muri ubu bukene tutigeze tubamo niyo mpamvu nyine nkubwira ko umurengo w'ifaranga ariwo kwibagije gufunga neza icupa rya gaze kugeza yirinda guteza inkoni uko biri kose ibyabaye byose si ubushake bwanjye rwose kuko sige wari wishimiye kubona iduka ryacu rikongoka kuba tumaze ameza angana gutya dutanga amafaranga mu mavuriro tuvuza umwana wacu wahiriye muri ya duka koko urumva ari ibintu nahisemo koko cha umukobwa wacu yabaye igitambo cy'uburangare bwawe nyine umva wa mukuri we buri gihe iyo ntekereje ibyatubayeho mbikugereka ku mutwe urumva neza ni wowe nkomoko y'ibibazo byose bindaza ntasinziriye iyo nkurebye rwose mbona ibibazo gusa ariko nyamwiza ndagowe pe ngeze aho guhanishwa n'ibibazo koko guhanishwa n'ibibazo ariko sinumva ukuntu wagize uburanga urumva bwatugejeje ku nkongi yatwitse iduka ryari ripakiyemo imari ihagaze amamiliyoni ukatwika inzu y'abandi twacururizagamo ukantwikira umwana akaba agiye kuburera mu bitaro ushatse wambabarira ahubwo tugafatanya kureba uko twakwikura ubukene twasigiwe n'iyo nkongi ungereka ku mutwe ngo tubyikuramo ubu se wowe iyo witegereje ubona inzira yo kwikura muri ibi bibazo ari iyihe niyihera igisubizo wakibona asoni ziriya mboga n'imbuto byo kujya kudandaza nizo zizatugarura miliyoni zanjye wakonguye nyamara imana yaduhaye umugisha ziriya mboga n'imbuto zazavamo igishoro ntabyo mbonye ku bundi bucuruzi tukazisanga twisubije izo miliyoni wavugaga yohani wavuga ubuse mu mesa ngayo umaze ucuruza wageze kuki gituma unyizeza ibitangaza
amafaranga nkorera simacyuretse ko nyamarira mutubazo twa hano mu rugo. Imana nibigenza neza nawe ugafatisha ukaje ubona ibiraka bifatika byo kubaka nawe ukamfasha utubazo twa hano mu rugo uzabureba ku iterambere ritazima. Eh? None ushatse kuvuga kare wo utunza urugo ngewe nsigaye ndimpfa gusa rero. Eh? Urafuze ngo ndinkora gusa. Niko. Urafuze ngo ngiye sakabaka ntacyo maze imbere yawe muri make. Aha, mana yanjye. Ariko waretse kunyuka inabi mugabo mwiza ko dusangiye gupfa no gukira. Dasangiye agapfana gakira. Gose reka dushye hamwe kandi Imana izadushyigikira. Umva. Mvana Imana mu matwi wa mukuri we. Urumva. Ndambiwe izo mvuko zanyu zakirokore zitamuye agaciro. Ntasoni. Ubukene buratuzonga si yo Mana yanjye idahari. Iduka ryanjye rijya gukongoka rikanantwikira umwana. Iyo Mana nibibaho koko. Ubwo ntiyarebaga. Ibyago n'amakuba nta gihe bitabayeho sheri. Ariko iyo umuntu yiringiye Imana ihagararana nawe mu kigeragezo akagisohokamo neza. Ngaho yihamagare noneho twishyurira inzu. Urumva? Nirangiza ikora igitangaza ejo nzasange umwana wanjye urimo kuburera mu gitanda cyo kwa muganga yakize. Urumva? Kandi nibishoboye byose nk'uko uhora ubindatira. Uyibwira ibyo byose izabikora bitarenze ejo. Ngaho sera. Aha, Imana suko ikora sheri. Ntabwo ikorera ku gitutu cy'abantu. Erewe. Inshinge z'isaha yayo ntizigendera ku muvuduko w'ibibazo n'ibigeragezo by'abantu. Ikora uko ishaka mu gihe cyayo. Erewe. Ubwo rero igihe cyayo nikigira izadusubiza. Ariko reka nkubaze wa mugore we. Ku iyo Mana yanyu ko izi ko nta kintu ishoboye uretse kubaka. Ni gute mara icyumweru nirukankana inyundo n'umwiko nini iva mu gakapu ntarabonaho nterikira. Ahubwo reka nkungure igitekerezo sheri. Igitekerezo nyabagize. Kwa hiyo mashansiye yose unyuramo baba bakeneye abayede mu gihe bakwimya ko ubufundi wajya usaba ko ikiyede ko wenda wajya utahana yo kugura ubugari bwo kurisha dodo na karoti mba nazanye. Igitekerezo se? Ngo ikiyede. Ikiyede nyine. Erewe. Sha. Uzabaririze njyewe sakaba ku mufundi wabigize umwuga. Sinshobora gukora ikiyede. Urumva? Urumva neza? Ahubwo nibona kubona akazi k'ubufundi muri Kigali bikomeje kuba ingora abahize. Nzemera subire mu cyaro. Nguzemera usubire mu cyaro. Nzasubire wenyine. Yego. Urumva? Nkiri mu cyaro se singe wari umwubatsi uyoboye abandi ari njyewe ubahibiraka. Urumva? Eh? Nta nego njya kwikorera amabuye n'amatafari no guponda amasima sha. Sheri. Ko twaje i Kigali duhunga amenyo y'abasetsi b'iwacu mu cyaro. Ni gute koko tuzasubira nayo ubukene ubwo twavuyeyo dufite? Ariko ari wundi we wabuteye. Urashaka ko tujya kwambarira ubucocero aho twambariye inkindi koko? Ubwo mana ndi bugucura yo kure wa mugore. Umva mbabarira rwose niba nagukerereje. Hey. Nari nabanje kujya kurangura indagara n'isambaza dore ko muri iyi minsi byabaye nk'amadolari. Umva mbese. Umunsi yo niyigendera cyangwa imari zawe nkaziranguza abandi ntabwo wari kuririmba urwo ubonye. Ndamubara yewe ibyo umubera. Uraho ariko. Kasa yewe no kuzinga umunyu. Kuba birasa urumva ariyo mpande yahoniramo n'uburyo wankereje. Mubera yewe. Mubera. Ni ubona mu mwanya uje umubiri yaza kuba ari we kuko nari kumuhobera maze nkamugundira nkanamuterura wenda yashaka nkanamuheka amapyisi. Subiza amahirwe mu isaho rero. Nyamwiza ntuzigera umwigiraho ibyo bigira ku bandi bagore. None se shabambwiye we yagiye basi nkajya kumureba. Ubwo wenda atanamvugisha ariko nkamubona gusa nkamuhanga ijisho maze nkitegereza iriya miterere nkatinze amaso kuri ariya mabuno na bya byiso bye bireba n'impuhwe. Ubundi wenda nkatahira ibyo nakwirirwa neza. Nuko ye yewe mpereza imari yanjye nigendere usigare urota nyamwiza. Icyakora niba umushaka umusange mu bitaro bya dogiteri Kamanza aho arwarije umwana. Arwaye? Ujye kurata y'ubwo buhehesi bwawe. None? Yoo. Ese yagiye kuvuza shenge? Eh. None se we, uko nari mu biki imari araza kuva mu bitaro acuruze cyangwa imari ye nyiranguza abandi. Wampaye iyo mari se nkajya kuyicururiza. Ko n'ubundi imboga n'imbuto muri iyi minsi byabuze. Mva mbese imari y'abandi? Aho yasiga ahubwo ntunakoreho. Ndabibikiranya mwiza, wenda araza kugaruka karacuruze. Nuko ye, nataza sura byirira disi we. Ahubwo se wa mugani wawe,
wajya kumureba nkana muhari ifuti tukagaruka na wenda kubungu wagiye kurangiza kuvuza rafa cyishikara nakubwira iki ahubwo ndi wowe najya kwicara ku iseta ye nk'umucururiza aya reka njye kumureba iyo niriwe ntabonye nyamwizanirwa n'umwako ubwo nabyikizemo sinasubiyo za musanze ntamubonye yenda gake kwa nyamwiza aranyerera disiwe ugise umwako ahureyo nasa kabaka akaguhondagurira inyuma y'umugore we nyamwiza se burya afite umugabo kusikose komeza urindagira ubwo rero urimo kuzamura amerwe wibwira ko nyamwiza ari umupfakazi nkanjye uwo mugabo simuzi ariko ubanza ari sendataze aba yari umugabo nyamugabo ntiyatuma umugore usa nka nyamwiza uteye neza kuri yaza kwirirwa azunguza amabuno muri iri soko adandaje karoti n'intoryi n'indaga iyaba yanyemereraga maze akankunda namuhindurira ubuzima irari ryawe rikacangura imirebo nguri rero kuri nyamwiza aho amerwe yasubize mu isaho yewe sakindi ni wowe sakindi wenda nzaba ariwe nsorezaho gutereta ariko nzabigerageza kuko buri gihe iyo mureganeje umutwe umureba byonyine biranzengereza bikanyuza ibizunga mubiri nkazungiye yego ye ndetse namaze kuzura akanwa nenda no guta inkunda ndakubwiza ukuri ko no gusara nshobora kuzasara ariko uziko hari igihe mbonwaye imodoka mvuye kurangura imboga n'imbuto za musazi na rubavu maze isura yikanzamo ngatwagwa nkisanga nenda kuyirenza umuhanda ariko akabe gasekwa nk'akeza koko niko ariko uziko wagira ngo urakomeje we ndakomeje nyine Yena wanje kugira ngo ni bwa wese bwawe da none se saki nyamwiza uramukunda kuri urwo rwego Haro Kutavuga ariko shabite byaho ndavuga ahubwo ubanzarezo zawe zitameze neza ahubwo usurinde ko ntakumenya Ekoko amafaranga y'ikigara amaze kukwibagiza baho zari inshuti zawe sha Aha amafaranga ese shaka ibintu byanyobeye noneho Ubwo sambwira ute kwa buri amafaranga ikigari kandi ari wakorerwa Yewe ubwo nyine ni kwa kundi umuntu aburira habandi baronkeye. Ariko rero n'ubu rwose nananiwe kumenya uwo tuvugana pe. Ni wa mufundi mwene wanyu ukorera Rusizi. Reka kunyirengagiza by'abanyakigali sha. Apo ese ni muzehe samvura. yewe sha. Umpamagaje nimero ntazire kurangijisha neza neza ndibura. Ndeka wa musaza we. Cha inyundo maze iminsi isa n'uwayimanitse neza neza. Ariko uzi ku Kigali faranga rimeneka nk'amazi kumureko koko. Ahaha. Aya meza ngayo maze yo ifaranga urabibonye none uhise umani kumwikujya mu zindi business. Ishinyagurira wa musaza we. Kumani kumwiko se mvuga ugira ngo nuguhindura umwuga ahubwo ko ari ukubura akazi. Ubu sinkubeshye rwose maze hafi icyumweru nta kazi pe. Koko. Umufundi Samariyo minsi yose nta kazi byagenze bi. Wahora se niki wa musaza we ko iminsi irimo kunkaranga. Aha. Ubu sigengira. Ubu sinkubeshye rwose sigengira isoni zo gutaha. Kuhera ko nyine mbyuka njye guhiga akazi nkataha n'udufaranga navanye mu rugo natumariye mu mandasi. Aha. Wabwiye umugore mu kazi Rusizi nkakwereka imikorere. Kwa kazi n'ahanga hari pesa bayuje. Ni byose ko kwa kazi karahari ngo mpite ntega bisi ndarenje ahubwo. Mbwira muzehe samu. Nanjye ubwanjye rwose ubu mfite ishati nyobora. Ubereye kapita? Umpa akazi uwo nshatse nka kimu uwo nshatse. Umva muzehe? None se mu bakozi uzahakaze ejo rwose umba arimo kuko ubu ngubu tuvugana ngiye gutega imodoka aka kanya amanuke aka kanya tugiye guhita umanuka ubu tuvugana yewe amaso n'ibirenge byanjye byerekeje Nyabugogo mu masaha make ahubwo ndaba nkusesekayeho none se ahubwo ko numva ufashe umwanzuro wo kuza utabiganiriyeho na Nyamwiza ubwo ntimuzabishwanira umva ibyanjye na Nyamwiza bindekere yewe ndabiha umurongo ahubwo se wabaye umaye aho ngaho nk'ibihumbi icumi ko nta niti kikungezaho nabona
kuko warakenye kuburyo ndafite n'ipiki kunyeze rusiri rwa musaza be rwose ikigari ko nayiboneye mu rwo nyakabwana yaboneye kwiriba rwose wanyumvise rwose muze none se sha rwose mbwira aho wakubiswe n'ubukene bukakunoza pe niki nyemeza ko nyimpoherereza ibyo bihumbi byanjye 10 utari buhita ubiguramo umuceri n'amakaroni ibyo kuza bikaba birangiriyeho umfafafa kandi rwose muze nyizera sakabaka rwose sindi igisambo nyizera n'ukuri yewe abatabazi bw'abanyakigali barabumbwiye ko umfafafa kandi ntakubeshye rwose ntaciye ku ruhande ye Ariko se rwose muze kuzi ko kwizera na koko kwakamutse mu bantu neza koko niko muze ubu koko unaniwe kunyizera ku note 10,000 none niba koko ufite gahunda yo kuzi rufizi ndayifite rwose ndahitanze noneho shaka unguza ibyo 10,000 Oholana. Urambonera uyu mukinga w'umusaza ngarango patangurijira? Eh? Ese mukabyara. Usi ndakurahita ikinyezi rusizi koko. Mamagara nyamwiza same ku gishoro ke nibura nzamwishyura ngeze rusizi. Ariko se namba se cyo nyashakira ndamubeshye iki ko mubwiye ko ngiye kugenda tanyemerera. Ariko nungutse inama. Fundi wa mugani kwiriya costume yange ntakigiraho nyambarira wayishakira umukiriya nibura nkashakisha amagati kinkigendera ehe ikibazo nuko ninkubitirana nyamwiza atanyemerera kugenda ikibazo ese mugenzi cyo nibiki Ese tewe ni biki bitumira ruhondanga inzugi kago? Yewe ni biki se uretse icyo kiradio ubucuranga muri iki gicuku kamuza gusinzira. Mvamve utabangamiye abantu koko. Ariko gisishanura uranguza gucuranga radio nahawe n'umwana wanjye se nkambi. Radio se hari uyikwatse. Ariko ibyo ucuranga wibuke ko nanjye nkeneye gusinzira ugabanye volume. Umva sha, nurarumuka ari radio ncuranga ni yanjye. Ninzu nyicurangiramo ni yanjye. Nushaka gutegeka, uzajye gutegeka mu rwawe. Urumva? Ugutegeka ikigogo uretse amahane yawe. Genda. Uriya rushabaziba n'abapfuye. Nuko rero mvira inyuma y'urugi. Radio ni yanjye, ngomba kuyicuranga uko nshaka n'igihe nshakiye. Nese urumva ko nguzi bitotse byo bizakumanya iki? Ibyo bitatse uvugere ga nanjye mba bikeneye. Nese ucuranga. Ugira ngo se njyewe n'igihe wanze gusinzira this way. Ugiye urarukanuye nawe wumva uko kubura ibitotsi bimera none se uranyihimuraho n'ibyo wakuje gusinzira kandi mu gihe wananiwe kungurira kagwa ngo kansinzirize reka ncurange radio nihewe n'umwana wanjye se akabakimara irungu uti noneho gucuranga radio cyane n'igihano mayo kuko nta kugura inzoga si igihano ariko kinabaye cyo nta mugayo di ariko se ubiye ukangurira nkakagotumira simba nasinziriye none urarara untera iseseme gusa umbuza amakosa ukomangira Chingutire nyuma y'irugi uje kubyama ivyo byamureke ku ntere seseme. Ese mama. Ah, kugira inzoga n'itegeko kubyo kutari kugurira mihane. Mugihe rero utayingurije, wimbuza no kwicurangira indirimbo z'imari rungu. Niba ari na memwe ari kadi wanguriye ushaka kunkangisha.
umbire nyikuremo ngo hereze umwanda wawe nubundi yitarimo ntibiguza radio yanjye kuvuga ati ko memory card ntabwo yikwatse rwose nta niyo nshaka none icyo gusabye n'ukugabanya volume rwose ngisinzira umva mbese ibyo kugurira amayoga rero diwe igihe mfite amafaranga nzajya ndikugurira mugihe ntayafite ntasingombwa ku biryozwa atu uragapfutagize dore aho ijoro rigeze njyewe utukagumye ubu wabuze igihumbi wanguriramo byeri imwe ngo manure iyi nzoka yanzamutse niba wanabuze icyo gihumbi cya byeri seda wabuze na magana angahe y'urwarwa ko narwo ntirwanga none rero umaze guhaga ibijumba utahinze uje kurara untagira aho ntegeka gufunga radiyo nk'aho ari wowe wayinguriye ese mama uzi ko nibere mu mishinga yo kubaka shinga ibiki uba wumva naho urabona yo kugura inzoga za buri munsi buri munsi umwana wanjye sakabaka gihari ko yamenyeraga icupa rya buri munsi sakurusha iki nuko yari ayafite uriya mutera mwaka ngo ni nyamwiza ataramukenesha nigeze mbura ibitotsi nijoro narimwe mu gihe rero uwo mwana wawe urata atagihari ndamurata ugomba kumenyera no kuryama utanyoye izo nzoga kuko ntabwo uzaho uzibona ntabwo uzamusanga ikigara agiye nzikubwirayo ariko gatindi kagoma wa kabwo mu buzima uranshakaho ibyo bitutsi ariko urashaka kunkora mu mpamvu z'igisebe natewe na nyamwiza watwitse iduka ry'umwana wanjye nako reka mbyuke nze gutura agahinda nyamwiza yanteye shaka ndaje ntiyahureho nushaka unyice mveho ngize amahirwe nanapfa nkakubisa wa mfarusa reka nze shaka reka nitange reka nguhumbe ariko ibyo biradyo ubizimye ntabwo ntawe ugera ngo nishebe gukomeza kuko kubura ibitotsi kubera wowe umwana ucura sakabaka we wabonye umukobwa wahiriwe n'ifaranga sha ngo iki none se mbabarira nkubaze samve uriya se buriya aracyari umukobwa cyane rwose buriya nta mugabo yigeze ngo iki yewe aho bigeze ubanza nta n'uwazabona nubwo yarundarunze ibifaranga naho ubwe kandi ubu yariyakiriye none se samve ushaka kumbwira ko iriyakiriye yari iy'uriya mukobwa ariko akaba atagira umugabo kumva da ifaranga ryari rifite pe nibyo ngira ngo ubonye ko muri iriya kenkero ubwayo itabuzemo nka miliyoni mirongo itanu miliyoni mirongo itanu uzagereza ubu ubanza zinarenga wa mugani kandi buriya anafite n'indi mitungo irimo n'amasambu yaguze amaze akodeshwa ikamembe mu mujyi umva mbese muri make uriya mukobwa ni umukire bifatika noneho buri kibazo nibaza rero ni kimwe ni ukuntu umukobwa ufite inote n'imitungo bingana gutyo abura umugabo kandi abasore n'abagabo buzuye u rwanda nonese niko nsambu ndakumva iki cyabuze ngo uriya mukobwa ubu ni umugabo kugeza ubu ntituramenya impamvu pe gusa numva ibiwa hirya no hino bivuga ko yarozwe n'umugore ngo wari mu kasi uriya ngo nta musore bakundana ngo bamarane kabiri n'uwo batindanye ngo bajya gukora ubukwe bugapfa mu mizo yanyu none se reka nkubaze ubwo burozi se buriya bubuze umuntu gushaka umugabo ni burozi nyabakikugu niba yararozwe se ko atabuze yo kwivuza kuki ativuje ibyo twese byaratuyobeye pe nkubaze gusa buriya iyi minsi myinshi ngo aba yagiye mu byumba by'amasengesho ngo bamusengere mu masengesho ngo bakuremo imivumo na za karande bimubuza gushaka ngo kuko ahura n'agahinda ko nta kantu azasigira iyo mitungo ye za miliyoni zuzuye ku makonti none se reka nkubaze buriya niko sambu ndakubwira uriya mukobwa buriya agira ababyeyi nibura reka da buriya ni imfubyi pe imfubyi icyo ukora afite murumuna we ariko ababyeyi bo bagiye waba twese nta na nyirasenge cyangwa se wabagira ariko urabizi isambu ndakumva uriya mukobwa ngiye kumushakira umugabo kandi ndakubwiye ngo mu kwezi kumwe ndabamubonye uramubona se ni ko umubyeyi yese akabaka aha nzaba ndora n'imwene ribera kurora kandi uzabibona icyo nzi cyo iyi ni imihigo utazigera wowe bintegereza uzaba ubibona nina yihuza uriya mukobwa nta muntu utaramushakiye umugabo inshuti ze zaragerageje ba nyirasenge na ba se bakiriho bashyiramo akabo biranga yewe n'abapasitoro baramurangiye ariko byaranze pe abapasiteri yewe nanjye ubwanjye hari umusore namurangiye ariko ubukwe bwe bwagezwe intore zimwe irabuhitana ngo ngo uwo musore yashakanye n'undi mukobwa ubu babyaranye kabiri
ariko ariko reka nkubwire rero uriye rero kurimo kugenda umbwira iyo mateka yo kugumirwa kwa dushime urumva neza sambo njyewe buriye hari yereko ririmo kunzamo ndimo kugenda nerekwa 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 ibitangaza ku buzima bw'azaza buriya mukobwa urumva neza ariko sha hawe buryo bwo kubatwaye na bya bipindi by'abarokore ngo ni amayerekwa yo n'ubuhanuzi aya aya njyewe ibyanjye ni ibindi bindi urumva iyerekwa ryanjye si rya kirokore ndakubwira ukuri kandi agere rya kirokore none se sha niba utere kwa kirokore ahubwo ubwo ibyo urimo ni ukuvuga ko weretswe n'abadayimuni oya seka bakwihanzemo bakabikwereka oya samvu none se mvuge ngo iki oya reka nkubwize ukuri njyewe sakabaka abadayimuni ntaho mpurira nabo urumva ibyo rwose ndabihakanye ahubwo buriya amateka yadushime kuri njye ndumva ari amahirwe yabyara amadolari gutese amadolari gutese cyangwa ngaho mwe gusubiriremo amateka yadushime kuri njye ni amahirwe yabyara amadolari gutese ibyo urabyumvise reka mbikubwire uriya mukobwa ni ikirombe cy'amafaranga neza neza gutese nabibonye nabyeretse umva ayo mateka yo kugubirwa kwe rwose ashobora gutuma nanjye mpindurirwa amateka yesa akaba ngaho amateka yo kugumirwa kwa dushima se azakumarira iki wa mugabo reka nkubwire amateka ya dushimu yahuje n'ubufindo neretswe mu minota mike ishize wamenye icyo azamarira urumva wamenye icyo azambarira icyo azambarira njyewe ubufindo nyabakize yewe azakabaka urumva uri muranshaka tega amatwi wahanzweho cyane njyewe ngiye gukora ubufindo urumva kandi ubufindo ugiye gukora buzafinduka n'ifungo rihindura ibyanze guhinduka byo mu mateka afitanye n'ubukene ariko se shaka nkubaze ikigali aho umaze iminsi shaka ubanza wigaga kuroga no kuragura si gusa hasi madamu sakabaka ndakubona uje gucuruza igihanga mama ndeka mwana wa mama nasomye zarengeye he muri iki gitondo ahubwo se we wandanguriye cyangwa uyu munsi ndacyura umunyu nkurangurira se narinzi gahunda zawe nuko nanze kubirangura kuko uyu utaza sinari kubicuruza byose ariko sori nawe wabaye uti ubwo wanze kundangurira koko ubona ndi bucuruza iki niko ubu se nari kwifata nka kurangurira kandi ntazi gahunda zawe kubona telefone yawe itakiba ku murongo se nkaba nazi iyo wayijugunye ariko se kuko utanyuze no mu rugo ngo uvugishe ngo uhe gahunda undangurire sha njye ntakubeshye numva gasakindi yaraguhaye agatubutse kuko abavuye mu byo gucuruza imboga nyine ukajya gushora imari mu bindi ahubwo uyu munsi utaza n'iseta nari kuyigurisha kuri bamwe baba bazishaka urabizi ko baba bazenguruka ari benshi kuko numva gasakindi yaraguhinduriye ubuzima nyine utazagaruka mu isoko ariko ndumiwe noneho gasakindi sarinda mpindurira ubuzima mfana iki nawe winje shesha ibyo mwiriwe mwije bundi ndabizi ibikizi kuko ninjye wamurangiye aho urwarije umwana ngo akunda aza kurebe disi we none se yakubwiye ko yambonyera ntacyari gutuma mutabonana kuko nabonaga yashikoye n'imitsi yareze ngo natakubona ashobora no gupfa ubwo rero numvaga mwarabonanye nyine ukamuha ibyo ashaka nawe akaguha ibifaranga ukaba warasezeye isoko ukibagirwa gusezera abo mwari ruhaniyemo mawe ubwo se niki cyaguteye gutekereza ibyo byose madamu none se ko kuva ejo amaze kuvuga ko aje kukureba kwa muganga naguhamagaye nkumva telefone yawe wayikuyeho ubwo urumva nakeka iki kindi numvaga nyine sakindi waramuvuye umusonga w'abagabo nawe akakuvura ubukene ukagenda udasezeye kuba telefone yanjye itari ku murongo ntawe bihuriye n'ibyo nkekera kuko telefone nayigurishije kugira ngo mbone ayo nishyira imiti kwa muganga uraseka ikizi ego sore n'abarushye umuntu ufite abagabo babiri usagurisha telefone ngo abone ayo yishyura imitima abagabo babiri ariko mfite ni abahe abagabo babiri ni abahe ni abahe nyine ukajya wibarishwa hari isaga bakusanganywe na sakindi urimo kuguhonga ibifaranga nyine ngo amugupapure uwo sakindi umbwira we rero sinshaka no kumva izina rye mu matwi yanjye kuko ejo akimpamagara nkumva ko yiyahuza ibigambo ngo arantereta nahisemo buroka noneho ntiyaje kukureba se simbizi niba yaraje cyangwa ataraje mperuka tuvugana ambwira ngo ari mu nzira aza kundeba ariko numvise ibigambo by'uburaya acurikiranye ndamukupa mpitamo buroka
rwose. Eta kora ndo mafite amatsiko yo kumenya uko ejo sakindiriwe. Nyuma yo kwiruka atakubonye pe. Kwari ya mesa mababara. Se disa merwe yari afite yiranwa yararana we. Ibyo biramureba nta mu mfite yabagaho. Nuwankoye yarantaye atanambwiye yagiye nahanzwe kirya kibura buryo kikiraya ngo ni sakindi. Kuki? Uwagukoye gutata gusezeye subwo nti. Arundi mugabo uzi wankoye isutari sakabaka. None sibyo kugusi kuvuga ni ibiki ko ntabisobanuke. Sha nange sindamenye ibyo ari byo muvandi. Gusa kugenda ko yaragiye. Yagiye heza. Nyine kugeza ubu sindamenye aho yagiye. Meruka kuvugana nawe ejo musaba amafaranga yo kwishyura imitara yabura. Nibwo nyine nahise mfata umwanzuro ngurisha agatelefone ngo mbone nyine ayo kwishyura imiti. Ubwo rero nimugoroba ntashye. Nshaka kutwo nteka ndategereza ngo umugabo araza ariko bigera mu gicuka atarasa. Karinze bucya ataraza se. Ubwo nyine narambiwe ndarya ndaryama mvuga ngo wenda araye mutubara hashakira araza dore ko akunda inzoga kurusha amacupa. Ariko bwarize bucya ataraza pe. None si byuko yagiye wabirose cyangwa wabyeretswe dore ko abarukore mwerekwa byinshi. Sinabirose sinanabyeretswe. None ahubwo nabyutse mbonye ategeza aza njya gutira telefone nkiramo simukadi ngo muhamagare numve yari. Nkubitana na message yanyandikiye ambwira ngo nimubura simpangayike. Ngo kuko yagiye gushaka imibereho nayibona azagaruka. Ngo arambiwe gusonzana n'umugore akunda. Ikibazo rero kugeza ubu mfite nkuko nimereyo nayihamagaye ikanga gucamo. Ariko niba yagiye gupagasanye numva ari amahoro pe. Ubwo urumva ari amahoro koko? None wowe uramutse ufite umugabo akagenda utabizi utazi yagiye ukamuhamagara ukamubura wakumva ari amahoro? Ewe nuko nyine nta mugabo ngira. Ariko ndamuze mufite akanyandikira mbwira ko agiye kumpigira imibereho. Nta kibazo namugiraho rwose. Icece kiragaha ko ari kuwundi karahandurika. Ubu se ko abagizi ba nabi nabo babaho. Ubu ntiwasanga ari abamugiriye nabi banyandikiye iyo message ngo ntahangayika nkajya kumushakisha kandi bamugubanuye. Urumva se akabaka yajya kumpahira nshakira imibereho atansezeye. Wa mukobwa nayibona imbere yacu ubu nituyobye nje ntawe kubona za biuse bakarenganga hara ndabizi se tikika ntabwo baba baharenze eh oya nubwo baba baharenze kandi twaba nibura turimo kubona mutu yacanye amata imbere iri aha umuvuze nibindi agaranga tureba butubaza aho basa vuba rero ubwo munindi Budi zina wari wambwiye kuri amukobwa muri kumwe. Twari kumwe nyine nuko bonye muto mbere yanjye. Nubwo zimwaba muri kumuga butazaho mwari mugiye. Ariko uhimbaza byinshi muta. Turi ko amagambo yanjye arakaga. Icyo ushaka nuko tumenyaho bakati. Ibindi ntumbaze dore ko amotari mutari n'ubusha abanyamakuru. Ndabuze. Mbere robos. Bose iki niba utaza hano ugiye njuranyisha uranga sigarura ashaka umukobwa wawe. Ariko uranyumvira. Cyangwa utege indi muto. Ugonze mutari kutambiye. Umura. Ukugira ngo ndaguhenda ni cyatanu gusura amerezo. Eka. Ntabye cyatanu ndaguhije bombe. Iki. Kilometro bingahe se nibyo nicyo cyatanu. Umva, uzi nibindi. Ahubwo ngaya ho akira igihumbi. Akira. Akira igihumbi cyawe ahubwo udatuma umunsi zitancika ariko. Akira gira nigendere. Katogo! Nikareba ko hano hari n'abantu ntazi kuwasanga n'abateka mu rugo kugasinzira kuwasanga kugasinzira kugasinzira nk'agashize mu mwuka we gatoko ahubwo se sister yuko kugahungu gakingura yewe ko nishimiye gusezerera umusozi wo gutegereza umugore imana yansezeranije ubu byakiriye ute umva ndakugenda ibyo wavuga byose nje ngaho naje mu nsi cy'atanu ndakugenda ngo shyira hano turi wasaba amafaranga ganje kuzenga aho akoze mu ntara ushaye utanyishura uratse nkigenda ariko ndakugenda ngo nyishura umva sisita ariko nk'uyu mushari wawe utagiraga amafaranga buriya
wamugira gashiratu rwasazanje nkigende warasazi wakira are umutari nka waye kufa kera nitwoje guhura nzagondwa cyaruje ni tanyu mu magambo futi ninja ariko ndakuga winchechecheje kuko kuki batangiye kurwanira ndakuga ngomereza turwasazanje umva yamu fisika fisika mureka kunyereza mukunyishura amafaranga ganje ngende ubu uyu muca mutagiraga amafaranga mugaga muri guterekana mu Data dushime niba ufite truwasa aho waze mumereye konje nkareba umuntu yanyohereza kuri telefone nka yagusubiza truwasa wowe nyine zimumere mukanya nyine telefone wowe surinde ushaka ko mwishyurira moto urinde wowe ko nakuze Zimani uja wamukoga nta umwari munaziranye wari urukumbesha ngo muri kumwe mwabaye mutera kitikonga icyo ushaka za amafaranga cha munyishyurira nigende aba ndabari dushi ndakumva mumere ibyo biceri nyine ngewe nyine turasigarana ahangaha nyine nsigara nshaka uko nyagusubiza ubundi nkugezeho n'ubutumwa bwawe mpamvu nukugezeho ubutumwa nyabakisi w'ubuhawe nanda ahubwo wowe gusa nyine mpera uyu mumotari nyine 300 ubundi ibyo bibazo byose ufite n'ibindi uza kumbaza nyine urabisubizwa urabisubizwa rwose mwampaye ibyo murano we mukareka kuba muranshura kwawe n'inzunga z'ubuzima mu byanyu ndakwiye amafaranga yanjye nkigende umva data sister urumva nyine sinshaka ko uyu mumotari amenye ubutumwa nyine nkuzaniye nyine kuko ni ibanga rikomeye kuko amabanga we reka ndebe ko mbifite bivunje cyangwa nguhe na thanks urangarurira motari muta akande gai akira ibiceri byawe fata nyine ibiceri numva iby'uyu mugabo fata nyine ibiceri byawe nyine amotari mu kirango kiri ibigambo gusa urakoze sawa murakoze rata sisi turi umuntu w'umugabo reka iki kigabo cya feke kiri gutega moto cyarangiza kikampereza uducenga wagira ngo iyi moto yanjye mwaga amazi ngaho se genda kandi sha mwebwe genda barakuze mwebwe wakuye moto yawe ukagenda uri kumwe sisita genda hanyuma se wa mugabo nyumvira niko urinde urava he uragenzwa n'iki ngewe se nyine barurimesheje imbere y'urugo rwanjye ubugundu ubwo butumwa nzaniye n'ubutumwa nyabake nyine butumwa ndabuzanye ariko nyine ureke mbanze nkwibwire urinde nyine nibyo nahereyeho mubaye ngewe nitwa Kagoma ka Kabagema wa Kanyarutoki urumva nturutse hirya ahangaha ikamembe mu mujyi urumva rero ikingenza cyo rwose nk'uko nabikubwiye nta kindi n'ubutumwa Imana yo mu ijuru impaye ngo ndarembo gukikirije Imana si kuntumye hita utanze nanjye ntakuza nyine nako uretse ko nubwo twaba tutanaziranye buriya Imana rwose ntago yabura kukuntumaho ariko njyewe ndakuzi kandi nawe rega buriya si ubwa mbere umbonye wenda nuko utanyibuka ngewe se nkuzihe wa mugabo we nkuzi nyamara buriya nusubiza intekerezo inyuma uraza kunyibuka sinakubwiye ko nitwa Kagoma ka Kabagema wa Kanyarutoki nabo mbazi se abo se abo ngabo ushobora kuba utabazi ariko se ntiwibuka umugabo waje kuri kenkayori yawe mu gitondo kare ari kumwe na Samvura
turi kumwe uko nkwibutse koko uvuze ko wazanye na sambura inkuru risura ndayibuka rwose eh ni ngerewe rero ni wowe wa mugabo w'inzobo guzurukiro nti hari ikiro kimisumari niba arakaruka sinibuka ariko ndibuka ko waguze utuntu duseke aha nuwo nguwo rero urumva niwe imani gutumyeho rwose imani kuntumyeho urumva neza burya ninjiye muri kenkayo yawe Je gukubita amaso Imana yasimbwira mu ijwi rirenga iti nguwo umugore nakusezeranije ntuzategereza undi ngo iki ibyo uvuga ni ibiki wa muteka mutwe uya sinteka imitwe uje kwiteka oya kose sinteka imitwe nta n'ikindi gihe nayitetse gusa ijambo nabwiwe n'Imana ihoraho nuko ngomba kukurongora ehe nkakurongora rwose ukambera umugore nanye nkakubera umugabo ubundi tukabana karamata tukabana karamata rwose Imana yabishyize wasinyine Imana yamuteka mutwe ndakumenyesha ko wayobye ibyawe ntago yashya hano rwose ahani yahahiye ashaka kujya kwitege ibyo nta gitangaza kirimo nubundi narimbizi kuza gushidikanya ku butumwa Imana yampaye narimbizi kose gushidikanya ku butumwa Imana yampaye kuko rwose nabyo Imana yabimbwiye mbere yo kukunuma Imana yabimbwiye Ego gusa nayo izakwihera ikimenyetso mu minsi itari ya kera Iyo mana yawe se ni ikihe kimenyetso yakubwiye izanyereka ikimenyetso nicyo ushaka buriya icyo kibazo nakibajije Imana ariko insubizanya gucyaha kwinshi iranyaha imbwira ko atari ibyanjye kumenya ikimenyetso izaho umwana wayo dushime urumva neza nuko ngwakira kanyonyo maze uceceke sibyo gikobwa cyiza yendere iberese ko ndebana ari ryanzi uramuhoza bikundera iberese ndari muhugira ngo hari ikintu afatamo wa muntu we ubanza ari nayo mpamvu ya ryanzi ubanza yarambiye gukomeza kurikurura ntacyo afatamo cyangwa arashaka gucuka ahubwo wese ugucuka ahubwo arashonje kandi yamaze kubona ko mu ibere ryanjye nta kintu kirimo kandi koko nibyo wese umubyeyi uheruka kurya ejo ku manywa bishoboka ukabubona bugorobye yakonsa umwana akabona amashereka abawe ubwo ibyo uvuga nibyo birashoboka ko wabura ukaba wanabwiriwe kandi ukaba ukibasha kuvuga wa mugabo we yakaje karemerwa gusa iyi Kigali iranshanze noneho ngiye kuva ku izima nsubira iwacu singiye kuzagwa ku gasi ngo ndanga kuvuga urase kandi bivuga gutyo niko nyamwe ugurabona umugore mwiza usa nawe koko ariho kuva ikigaragasubira mu cyaro iyo ngiye numvise uvuka none se ku mugabo naje nkurikiye nzi ko tuje gufatanya ubuzima ntazirengero rye ntishoboka inza rikaba igiye kunyicana n'umwana we ukandi ndahatana n'iki nakwisubiriye mu cyaro ngafata isuka nkacira umwana wanjye inshuro none se niba ruguca inshuro wayikiriye ikigali ko nta inshuro zihari ariko sakindi nawe reka kwirengagiza irengagiza ikize none se ko nari ntunzwe no gucuruza imboga n'imbuto nkaba igishoro nkimariye mu kuvuza uyu mwana kandi n'ubundi akomeje kurushaho kundembana urumva ubundi buryo nacamo inshuro n'ubuhe koko umva ari umugeni nawe umugore mwiza niba rwangujije ibihumbi 50 ayo ntuyabariye muyo nakoresha nk'igishoro kuko nuyanguriza ndayishyuriye inzu y'abandi mbone gutaha kuko nyirayo ntiyatuma ndenga igipangu cye ntamwishyuye ashobora kuba akazira uyabyutse nyishyuza nyabuza mpa iminsi ibiri yo kuba namwishyuye iminsi ibiri gusa niba noneho ari uko bimeze kuri ibyo bihumbi 50 nari ngiye kukuguriza ndakurengeza ibihumbi 20 yo kuburya ndetse no gukemura utundi tubazo ufite hanyuma ushake ko wakongera gucuruza ariko rero ureke guhita uzinga ibyawe ngo ugiye mu cyaro ayo 20 rwose sinyanze ndetse mba nagushimiye kugiye kuyama ariko se ni nyamuru utwo tubazo ko nta namake nsigarane no kongera gushora ngo ncuruze urumva bw'uyu mugi nawe ubamune ariko se wamugane ko numva bikazera nanone kandi ntabwo wagume ikigali udafite igishoro ngo bikunde imibereho y'ikigali ikomeje kungora pe ubundi umugabo wanjye agihari hari ubwo yazengurukana gumwe ko n'inyundo agatahana bitanu tukabirya kangahe birumvikana rwose none urumva ibintu byose ni ngiye urimo kubyibaza oya humuraye ugenza ugufasha ibishoboka byose ubwo se ko mvugiye kunguriza yo kwishyura inzu no gukemura utubazo mfite urumva nzakwishyura yo nkuye ko kubona igishoro nabyo biri gukomeze kubingora abahisi humura yewe ubwo kandi mu minsi ingahe iyi nzu nzaba nsabwa kongera kwishyura ikode ry'ukundi kwezi ubwo urumva byoroshye
Umva rero. Oke. Nibibazo bigukomereye. Ariko reka nkwereke umuturanje dufata. Umuturanje nta wundi uretse kujya mu cyaro ngacinshuro nka kwishyura yo giye kungura. Oya yi wari kunyamwiza ajya wumva. Ibyo kujya mu cyaro byo nabyanze nk'ibyumva. Kuko sinshaka kujya unazongera kukubona vuba. Ahubwo reka nkwereke umuti tuvuga uti ibibazo byawe. Uvuga ute numve niba umweka. Urumva? Aha kujya gukimisagara mafite akazu k'icyumba kimwe n'agasaro gato. Ngiye kukagutiza maze ubukagiye mu kabere mu buntu. Urumva? Hanyuma rero urabusigaje kwishyura ideni ry'inzu. Ukimura twatubaza uwandondoreye tundi ubundi habe hasigaye kubona igishoro. Hari ibindi se? Igishoro se ko ari cyo gikomeye nkaba n'umuta kivuze muri uwo mutuvuga uti ibibazo byanjye. Igishoro cyo ntago kingoye yuko ibyo ucuruza nanye n'ibyo ndanguza. Iki cyumweru cyose ntago nzakwishyuza. Urumva? Ubyo uza ngo ukupe imari yose ushaka uzabonye icyo rumaze kusanzamuka. Urumva? Yewe we, noneho ndumva ibyanjye bigiye mu buryo. Ubanza Imana yo yatumye wanga kunyohereza amafaranga ahubwo ikagutegeka kuza kundeba ngo umenye uko mbayeho mfashe. Oya ariko mukunzi. Erega uretse ko nyuma umwanya ngo nkwereke urukundo ariko umuntu ugomba gukunda rwose uretse nka rugusesekaza wacu kubiri n'ibibazo. Si nyamwizanye naho ubwiza bwose. Seka ariko nkuko hakunda usanga useka. Ariko seka neza urakabyara. Uri mwiza ukabumwe. Kata kubyaraho ikibono no kunyagunyambuza igahera pepepepe. Dore kandi utangiye bya bindi nanga. Ibikize. Ngewe icyo dupfa nuko ubushaka kurengera ngo nkoresha amakosa. Kandi uziko ndi umugore w'undi mugabo. Kandi nkanaba n'umukristo urahiriye Imana ko ntazasambana. Yewe, taka Satani mu izina rya Yesu. Yewe umudayimoni w'ubusambanyi ndamucyake mu izina rya Yesu. Yewe sakindi. Ahubwo reka njye kureba igihungu gikodesha ku kazu kanjye maze kukwemerera. Maze ngishake impamvu zituma nkirukanije mu gitondo uze wibere muri ako gakobwa kawe. Wera ntujya wibuka iyo neza bizatuma wirekura umpesha umugisha. Maze nanjye numve ko Yesu agira neza. Umva mubwire sakindi we. Umva mubwire sakindi we. Yego mukunzi. Niba ibyo ugiye kunkora rero bizatuma nirekura nkakora ibyo nakwiye gukora. Byihorere nzabaho ko Imana ibishaka. Ariko se nawe ujya ugwa neza woroshye ibintu ukabikomeza. Nase kumvuze ko uzirekura ukansengera ukampesha umugisha kubwi neza nkugiriye. Ibyo nibyo biguteye ubwoba. Oya. Ariko nyamwiza ko ngukunda. Nyamwiza wacu uririye rwose ukagwa neza. Kose wa mukobwa we uretse ko nawe hari igihe ubyuka wavangiwe ku bintu uramuhanuza avuze aho wumvise izina dushime niyo ku buryo wavuga ko Imana iguhaye ikimenyetso gihamya ko ugiye kurongorwa. Wowe ntiwabimenya ariko burya igihe umuhanuzi yavugaga ko hari umukobwa Imana ikwiye igisuzuguriro ntese menya ko ari njye wavuze. Wabigwiwe n'iki nyine ko ari Imana ikwiye igisuzuguriro? Erega impamvu mburanya ni uko narakubwira ibyaraye bimbayeho. Numara kumva inkuru z'ibyaraye bimbayeho nawe urahita wemera ko kiri ari ikimenyetso kimamiriza ko naraye mbonye umugabo. Nimugoroba ukagere inkuru nuko ibyara bikubayeho se n'ibiki? Umva nkubwire Germain, umusore mwiza yaraje ansanga ku gipangu nenda kwinjira mu rugo. Umusore mwiza shawe. Ubwo ariko nyine yaje kuri moto akurikiye iyo nanjye narindiwe. Yego. Dore ko imodoka yanjye imaze iminsi mu igaraje nsigaye nirirwa ntegama moto. Angera aho yacanganyikiwe adafite n'amafaranga yo kwigira moto ubwo ndayimwishyurira. Nuko abwo baranyatatse rega ati Imana ikuntumye ngo nkubere umugabo nawe umbere umugore. Nuko uraseka. Ibintu byaraye bibaye urabizi. None se uwo musore utagira n'amafaranga yo kwishyura moto niko n'utumye utuma twe ngo wabonye umugabo. Umva nkubwire Shajerime ibyo njye sinabitinzeho. Urumva namwishyura umumotari aragenda ubundi wasigara ambwira ibimugenza. Kandi rega uretse ibyo twishyizemo uburyo umugabo n'ubutunzi nta sano bagirana kuko ubwo butunzi ndabufite yewe mbumaranye n'igihe njye icyo mbura ni umugabo. Niwe nyine rwose usanzwe muzi no muri Rusizi. Reka ejo ndumva ari ubwa mbere nari mubonye niba hari atari ubwa kabiri nkurikije ibyo yambwiye. Ubundi njye namaze kumva ibyo yambwiye numva ndacanganyikiwe ndyama nanjye nzi rwose ko ari umutekamutwe ariko kuba Imana impaye ikimenyetso mpise menya ko ibyo yambwiye ari ukuri. Ni ukuri pe kwajya kugira ubwenge nikuye nicyo gitumye ucanganyikirwa ntumenye ko umuntu ari umutekamutwe ushaka kuburya amafaranga. Icyo tumva ni icyo. Ngira Germain nanjye nabanje gukeka ko ari umunyamitwe. Nkaba abandi bose birirwa bambeshya urukundo babaye. Ariko kuri ko ibyo yambwiye. Ubwo hamijwe n'ibyo yasoje ambwira ko Imana yamubwiye ko izampa ikimenyetso bidatinze. None ntibibaye. Ubu nihise mbwira ko muri iki gitondo inkwe y'igisuzuguriro. Ntubyiboneye. Ariko se mu bakobwa bose baje mu masengesho ya mu gitondo niko ni wowe ufite igisuzuguro wenyine ku buryo umuhanuzi avuga ko hari umukobwa igikuyo ukiyumva kandi nta zina ryawe yavuze. Ariko Germaine mwana wa mama nukirengagiza ibyuzi niko
Eh? Ubu ngubu ninde ufite igisuzuguriro kirenze kumara imyaka 40 utararongorwa. Ni ikihe gisuzuguriro kirenze? Sinakana kwica ari igisuzuguriro da. Ariko se kuki ushyizemo ko ari wowe Imana yabwiye kandi umuhanuzi nta zina ryawe yavuze. Yabukozeho ngo bigaragare ko ari wowe yabwiye. Yavuze mu rusange wahita wiyumva. Uraping? Aha. Ariko uzi ko yavuze kuri uyu mutima ukansimbuka nganatengurwa. Ubwo se ikimenyetso nkeneye ikindi cyemeza ko Imana ari njye yabwiye ni ikihe kuko Germain? Wagiye wemera koko. Umva rero nkugira inama nubwo uri mukuru wanjye. Ndakumva. Njye ndumva haba ibyo uwo musore yakubwiye, haba n'ibyo wishyizemo ko umuhanuzi ari wavuzeho. Byose nta na kimwe cyo kwizerwa. Ngo uyahure mu rushako n'umuhungu w'inkokobo tutazi yakomotse. Urushako si ikintu wapfa kuyahuramo. Badatekereje wa mukobwa nkubwiza ukuri dore mwene mama. Ariko Germaine kuki buri gihe iyo nkubwiye ibyo gushaka umugabo wihutira kuntinyisha urushako koko? Dushi, umubabaro nagiriye mu rushako. Ntunyemerera kugushuka ngo wishore mu rushako rudafashije. Ujye kwibabariza umutima nk'uko nanjye nababaye. Kuba waratandukanye n'umugabo wawe kubera impamvu zawe. Nibyambuza kwemera umugabo Imana impaye di. Dore impaye n'ikimenyetso gifatika. Njye rero njye kumushaka. Ariko ntukizere ubuhumyi wa mukobwa we. Ibimenyetso uvuga rwose njye nta gaciro bihaye. Urabyumva? Byose n'ibyumviro byawe nta buhanuzi mbonamo. Ariko ubanza ubupagani ugira aribwo bwanatuma isenya urugo rero. Ni gute ubundi utemera ko Imana ivuga? Ubundi urumva hari gushobokana n'umugabo wawe gute kandi n'Imana yonyine Imana nyir'ububasha ivuga ukanga kwemera ibyo uvuze? Ndakuyamye mukunda kuyamye. Geza aho. Kwanza ibyo gusenyuka ku rugo rwanjye tuviho ntibinakureba. Nuko rero nanjye ibyo kurongorwa kwanjye bindekere n'Imana yanjye. Ubundi surinze kugira imyaka 40 iyo Imana yawe irihera. Nunyuri. Kugitari yarohereje uwo musore kare kose. Ngawe rero nzaba nubi iby'urwa rushako rwawe ma. Naba nanjye twatandukanye twarakundanyeho. None se ngiye ntituzakundana. Rwadutse nk'imvu uri kubya mu kirere nzaba mbyumva. Ngaho genda. Riba neza naho ngaho. Ni muri iyo mifuka yose warebyemo? Si impapuro zose, ntese waba warayishyize mu mpapuro? Ese mbizi rwose. Iyi mvuna mu ndiranga muntu koko yaba yaratakaye hehe. Ariko uko biri kose wayibona wayibura. Icyo nzi cyo nuko iri muri inzu pe. Ni rwose. Kiritse niba warayitaye urimo kwimuka kuva muri ya nzu mwabagamo mbere. Oya ndabizi neza ko nta kintu na kimwe natayeho yewe. Naho se koko. Ni ukuri ndibuka ko utuntu tutwangombwa twose natwegeranyije mwadushyira mu mifuka y'ivarisi rwose. Ndumva mu byo nabitse ndangamuntu yawe rwose nta yari irimo. Ntayo. Koko kabyara. Nese koko. Sibu yaba yaragiye kunzi neza ko nayisize wanyigiye mperuka ino naje kugura ka kabanza. Ntubyibuka wowe? Reka nanjye simpakana ko wayisize. Ndabyibuka rwose ko nigeze kuyibona. Naranaguhamagara nakubwira ngo nayisize aho ngaho igihe nari ngeze mu rugo. Nayibonye n'amaso yanjye. Gusa ikibazo ni uko ejo bundi nimuka ntigeze nyica iryera. Ko ntabwo mva binyobeye pe. Gusa koko mama nanjye we. Ubu nzajya mu byo gushaka indi ndangamuntu mbivemo koko? Harya ubu gushakisha indangamuntu biracyagorana nka kera ra? Ntabwo mbizi gusa icyo nzi iyo nuko ngiye ntakunda rwose rero zo gushaka ibyangombwa uzi ukuntu bivuna barawujya hariya ngo uzana aka ngaka nakubwira amahirwe ni uko mfite ka fotokopi wenda ndaba ngenderaho muri ino minsi ahubwo naje ngende mfutuzemo nyinshi ubundi nzibike mu rugo zitazashirana vuba ariko rero no gushaka indi ndangamuntu ntubireke kuko hari aho wagera fotokopi ntiyikure ubwo se watanga fotokopi bakayanga ni hehe imvira kagumara hehe ubu se nko muri banki yewe kandi koko muri banki baba bashaka original kandi n'irangamuntu isigaye ituma umuntu atambuka ku mupaka akajya mu bindi bihugu duturanye yewe rero ushatse kwambuka ntago wakwemerera udafite irangamuntu ya original cyakore cyo kubyo nibyo kwambukana agatawe ntacyo ariko ubwo ni ugushaka ko nashakisha indi ndangamuntu uhari ku buntu wasanga cyasaka abaga aricyo cyambikiye indangamuntu kikayishyira kuri wenda akaba ariyo mpamvu utayibonye ubu ni wasanga yarayisesetse ahantu nk'ahantu mu cyumba ukaba utayibonye wenda ikaba iri muri ya nzu mwabagamo nabyo byashoboka da azasubireyo se akaba yarayipfuritse nk'ahantu hatagaragara noneho najya kwimuka simenya aho iri byashoboka iriya nzu yagiyemo abandi ubu wasanga baranayivuguruye ariko se iby'indangamuntu wenda reka tube tubiretse
Harya nubu pei nta nakanuntu kana herere? Ashwe data we. Kuva giye cyo meruka ni ya message nakweretse yanyandikiye. Ego se. Umukabura. Uko gusa kabaka yatewe n'ibiki guturugo rw'akagenda nta muntu numwe bwiye aho agiye. Ngewe nsigaye nibimvamo ko ashobora kuba yarishwe n'abagizi ba nabi. Oh, ibyo kandi nanone. None se kukuretse ubukene twari twifitiye ubundi sakabaka nta kintu twapfaga cyari gutuma agenda atasezeye ngo ambwire yagiye rwose. Erega burya niyo akora ikosa ryo kugenda atagusezeye nibura aba yarageze aho agiye akaguhamagara akakubwira base ngo ukareka guhangayika. Gusa kugenda nta no kuvuga. Ahubwo se wenda abaye atarashatse ko menye yari. Guzi ko nawe bwawe nta kintu yajyaga guhisha. Ntacyo. Ubu ni gute koko sakabaka yaba ari muzima akaba atarigeze akumenera ibanga ry'ahantu ari nk'impanga ye. Ukubiza ubundi impanga ari cyo zihisha. Ntacyo rwose. Rwose ndakurahiriye pe. Utazagira ngo nanakubye. Nta kintu na kimwe yigeze ambwira na mama umubajije. Nawe ntacyo yamubwiye. Ubu se nzakora iki koko? Nzajye gutanga itangazo kuri radio se ndangije numve ko hari amakuru twamenya. Haka ubuse. Ubu gutanga itangazo kuri radio ntibishobora kuba bihenzera. Ko umuntu yazabaza. Wowe urabona ibibazo ufite bikwemerera kubona amafaranga kugiye gutanga amatangazo kuri radio? Yego mukunzi wanjye. Ngaho rero reka njye gukingura kenkayeri. Dore ibitotsi wanteye byanziritse none amasaha yo gucuruza agiye kurangira nkirimo kurota gusa. Burya se wanandose ikibebe? Notaga nukuri. Ngaho basi mbwira ibyo wandose hone kugenda. Nyamwiza se komeruka haramuhishi yo wagiye. Ukaba waranahinduye nimero ya telefone yaje kuyimenya tera. Buriye rero siwe twavuganaga da. Navuganaga na dushime. Dushime mushime. Dushime? Yego data we nasakabaga cyangwa se dushime wamuteye inda aka kanya ugeze n'ahangaha. Umva yewe inda nakubwiraga yenda kuvuka ni bwa bufindo nyine mperutse kukubwira nzamukoreraho burimo gutanga icyizere yewe. Urumva? Ja ngo ubwo bufindo urimo kumukorera n'ubwo kumushakira umugabo. Umugabo se yewe birasa nabyo ndako ni nabyo urebye rwose. Gusa kugira ngo ubufindo bwanjye nyine butazahura na kirogoya ndagusaba ikintu kimwe. Jyewe icyo nsaba ni igiki se ko ntawe mpure n'ubwo bufindo bwawe? Umva reka nkubwire rero rwose muzehe samvura, icyo ngusaba ni uko utazongera kunyita sakabaka. Urumva neza ubu kuva uyu mwanya tuvugana nitwa Kagoma. Kahare reka mbisubiremo ushobora kutabyumva. Nitwa Kagoma. Bisubiremo Kagoma. Kagoma ariko wa muhungu ubu ntiwinjire muri bya bintu by'ubutekamutwe. Niko
teka mutwe buke umwanya murambira ngo uri mu bufindo ndi mu bufindo nyine mu kandi kanya ngo urimo gushakira dushima umugabo none ngo uhimbiye namaze yewe yewe umva ibyo urimo nibiki kugusha umva reka mvire muzesanga wembaza byinshi rwose nkubwiye ko nitwa nde kagoma kagoma kandi kagoma urumva neza sakaba kugibagirwe burundu ntuzana ciko ngo urihingutse ubusa ni kagoma ka sakabaka ewe ibyo bintu wabiretse nimubiki do nikimenye menye ahubwo iki reka Quelle carte de mon nom de chao? Il est là, et il est là. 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 Il uzi kushobora kuba ukora ubufindo koko indangamuntu iri foto yawe ikabaho amazina atara yawe ubikuye kano kandi urasubiri nakubwiye ngo iki maze kukubwira ngo iki mugaye ndakubwiye ngo ibyo bintu byibagirwe amazina atara yanjye se nayaya wa musaza yego nawe wumva na mese sha reka mvubaze imyaka ingahe twamaranye Kigali witwa Sakabaka umva kandi urabisubiye indangamuntu yawe ko nayifataga kenshi nandika amazina yawe ku marisiti yo kwishaka ariko ibyo bintu urimo nandika na nimero y'indangamuntu yawe nyumvire muri icyo gihe cyose ni gihe kiwigeze witwa Kagoma ko witwa Sakabaka umva rero reka nkubwire muzesamba nibuze ubwenge ijambo Sakabaka uryibagirwe urumva neza uryibagirwe mu mutwe wawe urisibe mu kanwa kawe nunabona cya gisiga bita Sakabaka urumva ujye ukita Kagoma kugira ngo bizagufashe kwibagirwa ijambo Sakabaka Sakabaka ntibifitanye isano n'iryo zina byose urumva neza ubwo sutangiye no kunkanga shari nge wakwizaniye muhu uva ikindi rero ugomba kumva neza muze urumva nuko nta muntu n'umwe wemerewe kumenya uwo ndiwe icyo uracyumva nta ugomba kumenya aho mvuka ibyo kuba mfite umugore n'abana kuva none ubifate nk'ibanga wamena nawe bakakumena umutwe koma niyo mpamvu urimo guhindura amazina ndagubwiye ngo bishobora kukumenesha umutwe utwe bwose ukajanjagure umva nkubwire urumva uko abiru babikaga ubwira ubw'ibwami aba ari kubika ibintu byose unziho urayumva ndomewe gusa gasopo umukobwa wawe none haguye agacu ndabona sinziriye yewe ubungiza amahirwe ugasinziriye muri aya masaha ubundi iyo yasinziriye w'ikigoro wanjye kuryama we yamaze ibitotsi akambuza gusinzira umurimo wo kurira ntabwo woroshye usaba kwihangana ahubwo reka njye kumuryamisha nanjye ndyame ndabona n'amasaha yanjye yo kuryama yageze ndumva n'agatotsi gatangiye kunkwega amaso kandi ndabyuka njye gushaka amafaranga kugira ngo nzabone yo nkwishyura ariko se ko ntarakwishyuza kuki ukomeza guhangagirwa no kunyishyura ese bitampangayikisha urabona nkatangiye kukwambura gutese gusa ndashaka gukora uko nshoboye kose nkakwishyura muri uku kwezi hagase nyamwe ndeburiya kunyishyura ni ngombwa cyane ra bitaba ngombwa se ko ari amafaranga we yangurije warayampaye umva nkubwire kuva uyu munsi bwose uhangayikijwe no gushaka ibikubesha wowe n'umwana wawe iyo kunyishyura ntibyongere kujya bigutesha umutwe uravugisha kuri se koko ntuzanyishyuza ngeze agende se koko koze inyambeshya umva nyamwe irabi 70 turi atwonyine apo nabikuremeye rwose yewe sha imana iguhe umugisha n'ukuri yo baba we n'ukuri urankoreye ndumva mbuze uko ngushimira pe ariko nyamwe gose ntukambeshye umuntu mukuru ngana nkawe ko kugabura uko ashimira umugabo wamugendereye ubuse uko ko nagushimira ntiretse kukwifuriza umugisha umuntu wamaye inzu mbamo ntayishyura ukanguriza amafaranga none nayo ukabuyangabiye ukurikije ibibazo wankuyemo urumva mfite icyo ngo nkishimwe koko icyo wamuragifite nuko wijijisha ariko nijijisha se gute ubu koko muri iyi nzu yanjye nanjye ngo yanjye muri iyi nzu yawe wantije urabona hari ikintu nakugabira nkishimwe koko nyine urumva mwiza mwiza urumva ubwawe wishimwe rishimishije kurusha andi mashimwe yose yo ku isi urumva mbese buri uroye unyimiriye maze ukanyigabira wenda nk'isaha imwe gusa abanyizwe byuzuye ariko sakindi wababite kuko none se urashaka ko mwihe ubwanjye niba ubyemeye nyine nge nibyo byashimisha kurusha ibindi byose wamo umva rero nkubwire sakindi ndakumva mukunzi ujya kunkurira ibyiza byose wankuriye nakubwiye ko hari umugabo niyeguriye witwa Sakabaka kandi kirenze kuri nkubwira ko ndi umukristo udashobora gukora ibyo wifuza ko kunkorana nawe none rero rwose reka kungerageza pe ubwo mbere ikigeragezo ugukunda kugerageza uretse ko nawe ukabye
Umaye ifyishimo byijoro rimwe iyo sakabaka yo yazamenye ibyabaye. Utangiye no kumukira umugabo. Sinamutuka nti mpamuntu nse nitwa sakabaka. Yewe sinkora ibyo nkora kuko sakabaka azabimenya cyangwa atazabimenya. Uretse na sakabaka kandi Imana yo ntakihishwa. Niba rero wumva nkuye kuba igitambo cy'ibyo wankoreye. Ikiza nuko wakora tutari ibyo wankoreye nkazabikwishyura. Urabyumva neza? Ndabona bihinduye isura da. Ngaho reka tubireke basi. Reka tubireke niba bikubabaje. Ngaho rero taha ndyame dore burije kandi ndazinduka njya gushaka imari. Taha. Ngo ntahe. Ndatase wa mubyeyi ugira ngo irijoro giye mfite wunza gutaha noneho. Urabuzwa n'iki? Imodoka yamfireye ibyo gusubira za Musanze ndabisubiye ku businda menya aho ndarape. Ubwo nyine niba kujya Musanze byanze urashaka aho urari Kigali. Umva. Mwana tuziranye hano muri Kigali. Niwe narisigaje kubaza ni mucumbigira cyangwa se niba nawumbera nk'abandi bose maze nkemera nkajya kugangika. Ego nyamwiza warushye. Ubuse kuzi ko akazu kayo kagira icyumba kimwe urumva nagucumbikira hehe koko. Ego se cyakora nyamwiza rwose nawe ntukajyuka. Umuntu umwe ugwabura w'umuhengeka ko nyamwiza mugore mwiza. Ariko. Ego se nawe kubona ukwangana kujya koko. Ugira zo wende nyanjye amyo njya mahanga n'abanini. Ikibazo nyine ni ukubona aho nkuraza kuko ngira akamatoro kamwe nako gatoya rwose. Umuntu izo nyine gukamatoro kamwe ntitwagakwirwa twese tugute. Tukakarana naho se n'icyo ushaka kuvuga? Bitwaye ikisenye mwii. Icyambere z'uko turyama maze vuga cyangwa tukajya muri gahunda zacu. Uko bigaragara ndu ushaka kongeragirisha inzu wantije ngo nyibimo. Niba rero wabuze kuyinyirukanamo nta kibazo mbwira ndayivamo. Mbwiza ukuri niba ushaka kunsohora mu nzu yawe. Ariko wabuze kuyinyirukanamo mpite nsohoka none aha ngaha nkorohereze. Ariko ibyo ni wowe ubivuze. Goba habisi. Ariko shaka gumana kirukunya. Aya reka. Shimenyiri gitari. Gitari kuri. Uzikoturanye bari iryo. Eh. Wumva ibyo timwacha. Aha reka ndore. Icho shobe kwa. Reka dekire rode. Ukomeza kunyiri gitari ku. Shobe kwatuma ninyana warunu. Ewa zero kuri kwara. Ewa zuru mukuru gawe inyari. Umva ariko kugire iyo foto dahita gifata nagira urwibutso pe neza neza umva yewe ngo yafata ifoto nayifata da mundarandi eh usa kakanya bimbaye wamfotoresha iki koko ko niyo matushi yawe itabigufasha arewe ugase ngo nuko na smartphone ngera ntayo nyine mu bantu bose turi kumwe hano se habura mu yintiza nkifata iyo foto urashyenga rwose ariko se waretse we wagiureka ngo abantu bose bari hano bari hano gisa ko wakumviye umvugo yagira ngo hano hari abantu nk'ijana we kandi turi abantu babiri gusa erega erega buriya gihewe iyo nkwitegereje nkubona mu muryango umugari rwose w'abantu nakabaye mfata nk'umuryango wanjye ariko nkaba ntazaho ba harya we ubuko ko kuri isi nta muntu n'umwe mufitanye isano wabuza aherereye Shasheri. Yo ihangane shawe. Umuntu dufitanye isano ya hafi ni wewe wenyine. Yo. Nta wundi. Iyo nza kuva mu mahanga nkamenye iwacu bavukaga wenda nari kumenyana n'abavandimwe banje. Yo. Ariko aho nabashije kugera hose nabuze n'umuntu n'umwe n'uyu nguyu rutoki. Twadufitanye isano. Imore wibabara rukundo rwanje. Umura rwose wirira mukunze. Nzakubera byose kandi nzakubyarira abantu benshi. Bazadufasha kurema umuryango wacu bwite sibyo mukunze kuba ari wowe uzaba inkomoko y'umuryango wanjye rero ndahari niyo mpamvu nkubona mubona buze bose yo uri data ukaba mama ukaba bashiki banje ba masenge na ba data wacu yewe kugera no kuri nyogokuru na sogokuru bose urabahagarariye rwose ubyumve umva singiye kukubeshya pe ngiye ubu rwose ndashima Imana ko yakumpaye mu gihe nari ngukeneye Sheri, nange mpora nshima Imana ko ari wowe yampaye. Rwose. Nubwo nange nta babyeyi ngira, iteka iyo nkurebye nkubonamo umugabo uhamye. Uzaba mu kigo cya data na mama bapfuye nkiri muto. Rwose. Buriya rero hari ikintu kimwe ntakubwiye. Iki Sheri? Buriya nubwo wambwenga Imana yarakumpaye ngo ngukureho igisuzuguro cyo kugumirwa. Buriya, uziko nange nari ndambiwe gutegereza isezerano ry'Imana. Isezerano bwo gukise kandi shire umva ntega amatwi yewe buri hari hashize imyaka irenga 6 urumva 6 yose urabyumva Imana imbwiye ko impaye umugore irambira iti mwana wanjye nguhaye umugore abandi bari bamaze imyaka myinshi bavuga ko yagumiwe ariko niwe yarategereje
Ibaze nukuri icyakora Imana ni seriye pe. Ibaze kugusezeranya icyo kintu yarangiza gatuma Mariyo myaka yose ngutegereje nawe ntegereje. Aho nyine ni ibera Imana. Haleluya. Giruti Imana y'igitangaza. Amina. Eh giye cyayo ni gihinduka. Gusa njyewe ndashima Imana ko muri iyo myaka yose nigeze mva mu isezerano cyangwa ngo niyandurishe ingeso mbi. Ariko sheri umva nanjye hari akantu nshaka kukubaza. Kuko n'ubushongere bwawe ni ukuza urashaka kumbwira ko oho nta mukobwa wagukubaganiye cyangwa wagukubaganira mu izina rya Yesu. Toka toka mu izina rya Yesu. Reka reka reka. Buriya rwose uburokore bwanjye ni ubwakera. Hehe, ntugire ngo ni ubwavu bahangaha. Imana irankunda. Ibyanjye ni ukujya mu butayu gusenga Imana. Haleluya. Urumva nkayibwira ibyanjye byose. Amina. Yewe sinigeze nk'inzoka. Ni ukuri. Sinigeze niyandurisha ubusambanyi. Kuko n'ubu tuvugana rwose ndacyari imanzi. Aha. Pe, imanzi. Ariko sheri, uzi kumbwira ikindi kintu gihuye n'icyo nari narasabye Imana we? Ikihe? Iki? Buriya nari narayibwiye nti Imana, uzandinde umugabo wapfakaye. Toka! Uzandinde umugabo watandukanye n'umugore we, cyangwa se niba yaba ari umusore. Uzandinde wiyandurishije ubusambanyi. Utyo rwose. None rwose Imana irabinkoreye. Oya Imana irabigukoreye rwose. Amen. Urumva? Igwaye sakaka. Ikintu cy'akaba kunda kuvuga ibyo bintu aka nuko byitirirwa n'ibisiga buriya hari ukuntu mahagiraga gutya bakabihuza n'inazaka kuma byose kagoma rwose kagoma washikamye ku bumanzi bwe nibyo byasaka bakabiri warakoze kwihangana Imana yakoze kukundindira rwose. Hanyuma rero sheri ndakumva reka tunoganye neza amatariki y'ubukwe bwacu kugira ngo ejo rwose bidatinze nzajye gukoresha invitation ntangire intumire inshuti n'abavandimwe. Ngewe rero rwose singoranye buriya ngewe ureba kaguma ntagogorana rwose itariki ikunogeye wumva itakubangamiye aba ariyo uhitamo urumva. Ubundi nta muryango ngira ngo ndajya kuwutumira. Rusizi urabizi nta nshuti ngiramo uretse samvura kandi ntagoranye. None se sheri nta zindi nshuti ugira ku buryo wazitumira zitari izina i Rusizi? Ushobora gutumira nk'aho mwasengana gutarazi n'aha aho mwari muturanye n'abandi nawe ugiye umenya mu buzima. Reka nkubwize ukuri. Izi ni nshuti ngira ziriya yo za Rusumo nako muri Tanzania. Kure cyane. Urumva? Izindi zikaba ipfiyo ngiyo za Kagitumba kure cyane. Hafi za Buganda. Urumva? Ubwo rwose urumva abo bantu bataha ubukwe bw'inaha koko bakagera butarangiye. Ubwo ndaza kureba itariki nogeye noneho ubundi nkoresha invitation. Umva rero wowe gusa icyo uzirikana nuko nk'uyu munsi tuzasezerana mu murenge. Urumva? Nk'ejo tugahita tujya gusezerana imbere ya Nyagasani. Cyangwa byaba na ngombwa n'umunsi umwe ntacyo bitwaye. Byose bigakorwa. Byose bigakorwa rwose. Twareba igishoboka. Ikindi rero uzirikana nuko nyine njyewe urabizi rwose sakabaka nako kagoma nta kintu ndiho ibyo urabizi. Ndabizi nyine za bije zose umenye ko zizava ku mufuka wawe. Ndabizi rwose sheri. Ndabizi rwose n'ubundi hari warabimbwiye ariko hari icyo wansabye ndakikwemerera. Nyuma mbitekerezaho numva atari byo. Umva kandi nyuma z'ubwo ibyo wumvise atari byose kandi ni ibiki kandi rwose mukunze uruta amasimbo bwiza. Urakoze sheri. Ariko kari akantu wambwiye ko kubara amafaranga yose azakenerwa mu myiteguro nka yo guha ukaba uyabitse rwose numvise atari sawa sheri. Ngaho rero nkumvire kandi nkumvire rwose reka nanjye nkubaze noneho ubwo urumva uzabona umwanya wo kujya wirukanka muri gahunda z'ubukwe zo ku ruhande rwawe ukirukanka no muzanjye nzabishobora. Urumva ukanacuruza bigakunda koko? Ntabwo bizakunda sheri. Urumva uruye ntega amatwi nkubwire wowe bara amafaranga yose uyame ubundi ngewe nirukanye muri gahunda z'ubukwe nawe nyine ukomeza ucuruza ibintu byose bigende neza sibyo? Siko bimeze sheri. Shakanya mwiza ngo kiritsamura umva ko harambeshya yigeze azaba Kristo ngo yena sakindi niba arasambana ubu se nibasohokana mu nzu none harambwira ko bararanye bugacya nta gikozwe ra anje ndabandeba yewe yewe ego mana
uranganze wakintuwe ngo kanganeze ese ubwo kuki utari wakomanza ukaza ukicara hanga ugaturama aho kunkangura ngo tujye kurangura nanze kugukangura ngo nakorogoyeho n'umugabo wawe nkabatesha di umunezero wanyu wa mu gitondo nyine nka wica ngo iki umugabo wange se ninde mushinyaguzi wakubwiye ko hari wenjejesha mada umugabo mvuga sisakabaka ndavuga za kindi umugabo wawe mushyashye ariko sori na warasaze cyangwa ugira ibivumvuri mu mutwe wawe sa kindi se ninde wakubwiye ko nararanye nawe Aba. Amakuru yose ndafite noneho ubu ni wanyirariraho. Eh? Ari sasa kindi yagere hano ndayizi. Impamvu yakubeshye ngakunda kurazi nayo ndayizi. Mbese uwo makuru yose nyaryamyeho. Noko ye. Nacyo wambe. Ariko ye. Ayo makuru se wayakuye hera. Aba. Uva. Sa kindi se ntiyarabeshye cya gihungu bagendera mu modoka. Ngo arumva naniwe ntashaka gutaza musanze. Ngo agiye kurara mu nzu iri ku kimisagara. Kandi ziko nahinduza gira kimisagara itari yingiye niyo mpamvu nyine nazindukiye hanje kureba ko rwaye ruhana inkoyo ndashaka kuyifatira imbona nkubone ku buryo utazongera kunyirarira ngo sakindi ntacyo mupanga icyakora wa mugorewe nawe uzi kuvunwa n'imitwaro utikoreye ubundi suretse ibyo wakese nta n'ibyabaye ibyaba byose ko bitakureba uvurunwa n'iki Ngomba mvunwa n'iki? Erega ikintu cya mbere ni amakuru umwana. Ibintu byo kujya wihishahisha ngo urumurokore kandi sakindi aba yari yagukorera umuti. Ndashaka kubinyomoza. Ahubwo se ko sakindi adasohoka aracyihishahisha mu biki. Nasohoke, nabifatiye. Sakindi we! Tanga agatego! Singikiriye icyumba se? Injiramo murebe niba uzi ko aryamyemo. Ubwo wagiye ugabanya kuremererwa n'imitwaro yanjye konzi ko niyawe itakoroheye mada. Icyakora muranyemeje mwabisambu. Tukwemeje gute? Nazindukiye ngo numve ibyo murimo. None dore icyaha cyatumye sakinda zinduka igicuku. Yewe, icyaha ni kibi koko. Ubu se yagiye ryari we? Saa cyenda. Yewe. Amakuru se ntuyiboneye kandi ra. Baba. Cyakora urasebye. Sebye. Gusa umenye ko nge ntazigera nsambana na sakindi. Nubwo yabigerageza ati sinamwimirira. Na nimugoroba yaje ashaka kubigerageza ariko jyewe nyamwiza suko nteye ubwo so rakomeje oya rwose ndakomeje pe icyakora nibi byo uvuga ari byo ndagutinye wa mugore we yewe ubuze koko wamukaniye uramwemeza uri no mu nzu y'utishyu reka namushwishurije mbona atashye irakaje ubuze ni yahise kwirukana muri aka kazukera ntiyegeza nyirukana ariko ngiye gushaka uko mbona udufaranga nikodeshereze cyangwa nibinshanga nisubirire mu cyaro yemera subira mu cyaro Abako banyihorera mu nzu yangera. Sikora ko munyihorera bite byanyu. Umva madam. Ni wowe uba muri inzu cyangwa nuri ya ndebe ukenye amasomo. Iyi nzu ni gye wibamo. Uranshakira iki se mukecu? Mukecu ni wowe. Kaho. Ranyita mukecu ruse ndi nyoko mu kwa cyangwa ndi nyina wa nyoko. Wa mu minota 5 ube wasohoye ikitwi cyawe cyose. Inzu yange. Nyishyiramo umuntu ushoboye kunyishyura. Kabaye. Gira bwangu kandi ntunyerereze. Iki? Iyi nzu se ni yawe kuva ryari kandi? Wimbaza byinshi. Cyo nkubwire nuko nguhaye iminoti iyo. Itanu itarenga ukaba wayisohotsemo. Ukuntu ugiye kuyijyamara bahageze. Abambuzi gusa bihakujya mu nzu batazishyura. Kutatangira gusohora ibintu byawe se? Ukandeba n'impungu urabona ndi nyoko. Niko. Hasoni. Urambaza ubusa hejuru y'amagambo umugabo wawe mbwije nani na rimwe muri iki gitondo umugabo wanjye none se wowe sakabaka muravugana uramuzi se ahubwo yewe yakubwiye hari se byibuze wimbaza ubusa madam sakabaka simuzi umugabo wawe nzi ni sakindi nakodesheje inzu yanjye ambwira ko agiye kwishyira mu mugore we none ndabu bwambuzi bwanyu Nimwamfira mu nzu vuba. Kuko ntimushoboye kuyishyura. Uranyumva? Mbivuga ngo nayanjye. Ngera pawe. Ubusa kandi uzongera guhakana ko sakindi atari umugabo wawe ra. Kandi n'abandi bantu barabivumbuye. Niwumva ko na sakindi agenda abyivugira. Ongera ubihakane numve. Umva sori nawe. Wamurekase. Ndakuyamye nawe aho bigeze. Siki. Urumva igihe uba wahereye unyuriranka kwihorera. Ubundi nubwo sakindi yambere umugabo bikurya he ngo nguye icyuma gicyaye ukishimisha kurya gabanya karindi mugore mwiza wewe ni urumujinya sinjye gusohoye mu nzu mada
Shingira hirya. Shingira hirya dore hino haranyirira. Va kugite dore umuntu. Umva wa mugore we. Va mu matiku sohora ibintu byawo mvire mu nzu. Cyakwa ntangire bisho kunyihanze. Zisho kunyire hanze mereye kuri bibije kandi bigerekeranye n'ibisafuriya bitanogeza. Wa mukecuru na rwose untware gahoro. Iyi nzu nayizanywe mona sakindi wowe se. Itonde muhamagaye numva ibyawe utaburi n'umuteka mutwe. Ngo umuteka mutwe teka imitwe hirya nabo bagabo bawe njya bundeke. Aha. Hasoni. Ndeka mpamagare sakindi. Mpamagara. Eh. Ariko sakwitaba sahu. Aha. Ariko irimo gucamo neza. Mwagaragaye cyo nzi cyo. Vani ni imyanda mu nzu. Yita. Allo. Ndakumva ndakumva nyamwiza we. Umva shasa ki? Umva saki? Ko hari umukecuru ubyutse aza kunyirukana muri yanzu yawe wantije ambeshya ko ariye ubu se umuteka mutwe ibaza ko yatangiye no gusohora ibintu byanjye kugahatora niyo mpamvu ngo uhamagaye ngo mukuregere urukibwa hanze vuba yega nyamwiza hanze ikitwe cyane moragaraga ndakumva soye mu nzu tishiye rwose numva rubwenge buke none se koko iyi nzu si yawe ni iyi mukecuru kibeze kuva ryari ntunga inzu Kigali wa mugore we ngawo isoje ngo cyangwa ubwire umugabo wawe se akaba kandi uhora umwanisha yishuye ahe ingegera gusa arakwisubiranya ubwo se wajya kukuneka imitwe ngungu ntije inzu kandi atari ya ugamije iki wagisamba igisambo ni wowe na nyoko sha uzambyiri itunze kandi nawe agutunga abana yawe hasone po cyadahoshe Hakuze gutamara miyo nzoga ngo baguhindi urigira ibiki wa musaza eh sinagubwiye ko jaga kukugwesha nzoga utigeze ngo kuva waremwe ariko mfite ubwoba kukomeza kunshoka ngagutomera mayoga yabandi ukaza kubura yo kwishyo byewe gati katuritsa bashabi yabashamo umwana w'umukeceri muri cyo nishyira nzoga easy. Umva ndakubwiye ngo wowe nwa wongera umwe nushaka nitujye no kurya ziriya nyama shyirishijeho n'ibiri gukaraba amazi bagushakire wisi cyikaraba intoki wumva kubaje njye rwose ndumva ibikoba bivuka ibikoba byinjye ariko ndetse kugeza ubu nje narindi cupa mfata utabanje kwishyura izo tuvuze kandi reba nyuma yaha ikize dobo ikize fungura wowe fungura icyo gikapu wewe iki ngigize fungura ariko kureba ufite ubwoba wafunguye fungura va fungura icyo kwinute zisa muze fungura kuba fungura ego kuri batanga buhanga binyame wabonye wabonye no tukoze uya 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 ne kusa aya mafaranga wayibyeho kanya izo bazite note oya baba rimwe ubu bene yo ndibambonanye nawe bagakeka ko dufatanyije kuyibasha mbwira sha umva reka mbwire muzeza ayo mafaranga wayakuye umva mubwire njye natangiye gusoroma kuri bwa bufindo bwanjye maze imizi mubwira ubufindo ubu nibwo hambwiraga uzafinda finda dushima bya inoti ewe ahubwo se na mafaranga uyu ni umusogongero w'imvaho ibyo bajyaga bavuga sha urumva amafaranga ataraza urumva muzeta mvura ubu muzimu w'umukene namaze kumuhotora twe ntazongera no kuzuka mu minsi mike urumva neza ayo dushima tunze yose njye nawe tuzaba tuyafite uburenganzira bungana ikimenyezo cyawe wanyura kizi ariko bihwanye taza kugira ngo ibyo ndimo kuvugana nibwo nakubeshya bihe akira akira iki niki soma iyi bayita invitation ubundi rahita ikonsubiriza icyo kibazo cyavu soma invitation utambwira ko bwa bufindo bwawe wabukoresheje ugatuma dushima abona umugabo nibyo soma wowe wirebe nibyo soma kwatanga abampinyamibwa nkunda kwirahira sakabaka sakabaka umbare mbabare mbabare ndibagiye mu itara rya zina wahinduye uragarurira niko yaruye nyine
niko se kaguma we kaguma kaguma ibi ni ibiki mbonye kaguma wanditse kuri invitation ni wowe cyangwa nundi ntazi nkabamwiteranye umva cyangwa se mukaba mwiterano ndakubwiye ngo uwo ninge wowe ninge sha nadushime ninge ugiye guhanga muri gihanga ye dushime warereye abagome n'abagambanye kuri uyu musozi ubwo se kuko wakoresha ubu yeri yigize ngo ntazarogorwa ari kuri kaze ye bwereke ko je dikagopa ndaska aya mafaranga twatangiye uwo muza ubwo zayo kwishura sai zabera bo buku uyu ubu ntabwo ndabyumva neza uyu koko ni wowe ugiye kurugura dushime njewe nyine njewe bishimanye ni wowe wandishimanye invitation none urabona rindi wanditseho nta wundi wanditseho ni yewe urumva hundi icyo utabona ariko n'icyo wa musaza hanyuma se ugiye gusezerana bwa kangahe nyamwiza se mwaratandukanye nyamwiza uretse umutindi bwadutandukanije namuzeze nkaza gushaka urufito ruzatuma dusazana neza ubundi yena nyamwiza twapfikisha sana twapfikimuze niyo narota nakoze gatanya ntandukanye nawe nabyuka kajya mu ntebe ya penetensiya nkihana izo nzozi nashimiriba umurebyi wacu umva rero nkubwire mwana wa mama njyewe samvura nanga umugayo n'akarengane umva dore nkora Yesu gukuru sinaba nkuzi neza ngo nindangize amenye amahano ugiye gukora ngo ndecyo uyakore ndebere ariko wa musaza mvarire ko mbwira mbwira sumbwira inyabura we umva mbwira ndakubwiye ngo uzafunga umunwa wawe imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza urumva neza niwaba kuvuga kandi nge nzagufunga umwuka nushaka uzamfunge n'umutima njyewe nsamvura ndarahiye ubukwe ntibuzaba nkiri kuri iyi si icyo nkubwiye ni uko ubukwe nibupfa bigututseho utazamenya inkubi gukubise umva sha ntunkange sha twese turi munsi y'ijuru izagukubita izuba riva wumvise iyo nkubu nkangisha ntizankubita ngo usigare iyo kwa kadere wasanga izakwanura mbere yanjye sha ukagenda n'urwo rufite wiruka inyuma utaruriye noneho hari ibyo nakomeje kukubwira ukagira ngo ndimo nacimuga ni ku manywa urumva icyo nkubwiye ni uko ubu kutazabwica nzabwica n'ubwica nanjye nzakubwira n'uyica nawe uzapfa muri iki gice cya mbere cy'umukino urufito rufitirano wanditswe na Nitanga Jean Paul mwumvisemo Sakabaka mwakiniwe na Twagirayeze Variste Kagoma mwakiniwe na Mugiraneza Samuel Nyamwiza mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice Sakindi mwakiniwe na Tuyishime Jadofis Dushime mwayikiniwe na Iranzi Denise Samvura mwayikiniwe na Mukeshimana Musa Sorina mwayikiniwe n'uwa Maria Cecile Germaine mwayikiniwe n'uwa Maria Oliva Pelagia mwayikiniwe na Muriza Boro Marie Antoinette Marisiana mwayikiniwe na Mukamusoni Josephine naho Motari mwamukiniwe na Nsabimana Eric umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugira Neza Samuel ni Mugira ijoro ryiza Ikinamico.